Nkomeje kwifuriza ibihe byiza umuntu wese udukurikira hano kuri Revenge TV Rwanda. Nk'uko bisanzwe rero turagaruka ku ma update agezweho muri aka kanya, cyane cyane murabizi ko no saison zafunguye, ibintu byose ubu ngubu biri ku murongo, ibintu byose birimo biragenda neza mu buryo bufatika. Mu by'ukuri ama activite ni menshi, yaba kuri shampiyona zitandukanye hirya no hino, mu Bwongereza, muri Spain barafunguye, mu Bufaransa naho barafunguye, ntekereza ko hasigaye ari muri Itali ndetse no mu Budage niho nabo bagomba gufungura mu minsi ya vuba. Hano kandi nanone shampiyona ya Tanzania yaratangiye, NBC Premier League niwo muterankunga wabo, iriya banka ya NBC. Hano mu Rwanda Premier League naho yaratangiye, ndumva ko Rayon Sports ku bakunzi bayo bari mu gahinda gakomeye, kuko imaze gusa n'itakaza amanota 4 mu mikino 2. Urumva ku manota 3 yagombaga kuba ifite, mu by'ukuri adversaire nka Marine, adversaire nka Magaju, ntambwo ari ama ekipe yagakwiye kuba abatesha amanota, ariko nyine bimaze kuba nta gikuba cyacitse mu by'ukuri. Ni ugutegereza, why not, kuri juru ni ya gatatu bazahura n'umukeba APR FC utarakina na shampiyona umukino n'umwe, why not batamukuraho amanota 3 bakagira 5, so bagakomerezaho cyangwa se bakaba banatsindwa iyo match, nabyo bigakomeza kugenda ibintu byo kwibazwaho cyane, bikaba ikibazo nyamukuru, ikibazo wakwita cy'ingoto. Ariko reka twizere ko hari ibintu bizahinduka ejo cyangwa ejo bundi. Iyo hari niki rero, ndasaba ko turakora subscribe hano kuri Devensha TV Rwanda, kora subscribe kugira tubane umunsi ku munsi, tubane mu ma update ndetse n'ibiganiro bya buri munsi dukora. Turaza kwaguka muri iyi minsi ya vuba, nzabaganiriza neza ibishyashya duteganya kuzana, ibishyashya duteganya gukora. Bizaba ari iby'agaciro gukomeza kubana namwe, bizaba ari iby'agaciro gukomeza kuba turi kumwe, tubana umunsi ku munsi. Tugiye kuganira kuri ekipe ya APR FC ifite umukino mu kanya saa 12 za Kigali kuri Stade Amahoro. Ni umukino wo kwishyura, iri buhuremo na ekipe ya Azam uturuka Dar es Salaam. Ekipe ya Azam yageze i Kigali ku munsi wo kuwa kane, ikorera imyitozo i Nyamirambo kuri Kigali Pele Stadium, kuwa gatanu ikorera kuri Stade Amahoro. Uyu munsi rero iraza gukina umukino na ekipe ubona yifite confidence, umukinnyi wabo ukomeye Faisal Salom Zanzibar Finest yahoze atangaza ko bizeye gukomeza nk'uko bisanzwe, bo biyumva nka ekipe ikomeye, kandi basaba abafana ba Rayon Sports kuza kushyigikira Azam kugira ngo barebe ko batsinda rwose. Yabijeje ibyishimo, ni ugutegereza amacu tukareba. Ariko hakuno nanone ku ruhande rwa ekipe iri mu rugo nayo iratangaza ko nta kindi itegereje uretse intsinzi. Bateguye ibintu byinshi kuva mu buyobozi bukuru bw'ingabo kugera kuri chairman uyoboye ekipe uyu munsi. Icyo batekereza, ikiri muri mind yabo, ni intsinzi mu buryo butandukanye. So muri comment rero, mbere y'uko mbagezaho list iri bubanzemo mu kanya saa 12, muri comment mumbwire, mumanuremo imitima myinshi abafana ba APR tubana munsi ku munsi, mumanure imitima myinshi muri comment. Abandi mumbwire tese icyizere mubona murakibona mu by'ukuri nko ku kigero cya kangahe cyo kuba ekipe iri bukomeze, muri komenti zanyu mumbwire. Abandi mumanura imitima, abandi mumbwire uko mubyumva, siko murabona ekipe iri bukomeze, iri azamira abirya, ese APR iratsinda za mu bitego bingahe, cyangwa se irakomeza kuri difference y'ibitego bingahe, yese irakomeza kuri penalty. Buri muntu ambwire uko abyumva. So umutoza rero yatangaje ko biteguye neza, kandi mu by'ukuri ibintu byari byo byose bishoboka, yiteguye gukora igishoboka cyose kugira ngo qualification iboneke muri second leg, kugira ngo bazahure na Pyramid yo mu Misiri. Ibintu byose bimeze neza, ekipe yiteguye neza, ari muri mudu nziza, hari n'imikino ya shampiyona izaba yarabaye, abakinnyi bose bameze neza. Mu by'ukuri igitegerejwe ni isaha ya saa 12. Umutoza rero yamaze kwanzura ko ku ruhande rwe mu izamu ntibisanzwe ni Pavel Nzira, ntibisanzwe n'umuzamu umaze kumenyera ukomoka muri Congo Brazzaville, wagize n'amahirwe yo kugaruka mu ikipe y'igihugu ya Congo Brazzaville yarahamagawe. Ntekereza ko mu cyumweru gitaha nawe azurira indege agakomeza akajya gukomeza imyiteguro ya ekipe nasiyonali ye. Uwo ni mwizamu. Ku ruhande rw'iburyo ni Byiringiro Gilbert Kagege, arahari nawe ameze neza, umwana muto yaturutse muri Marine uri kwitwara neza mu rwego rwiza cyane, ubona ko ni nimero kabiri mwiza iki gihugu kirambirijeho gitegerejeho. Nabyo ni ukumuhereza umwanya, azagenda akura, azagenda amenyera, kuko ubona ko impano arayifite, arimo napiri mu ikipe nziza, discipline arayifite, ibindi byose ni ugukora ndetse n'igihe kizamugeza ku musaruro mwiza. Abanyarwanda bamwitegaho mu ikipe y'igihugu ndetse na APR FC yakubakiraho imyaka myinshi cyane, kuko yaje asimbura
ntekereza ko Ombolenga yari amaze imyaka hafi 8 muri PR, ubwo rero nawe hari amahirwe ko nakomeza kuperforminga neza, icyizere aragifite ndetse n'umwanya arawufite. Ku ruhande rw'ibumoso ni kapiteni Claude Niyomugabo, we ntacyo kumuvugaho gihari, umukinnyi witwara neza, sezon ishize ntiyakinnye kubera Christian n'umutoza Thierry Froge utaramwemeranga ariko iyi sezon aho Christian agendeye Claude yagiye mu kibuga ubona ko hari impinduka zisa naho zabayeho. Nawe ni umukinnyi mwiza central defense, umutoza arifuza ko atatandukanye na central defense imaranye igihe kuva sezon ishize na pre-season yose. Clement Nigena ndetse na Yunus Nshimirimana ubona ko ni abantu bari kuri gahunda nziza, bari kwitwara neza mu by'ukuri, ubwugarizi bwabo buri perfect. Nubwo hari ariyo shwane abantu twifuza kuba twareba, ariko tuzana baravuga ati se ndakuramo umwe muri bo, nta makosa barakora, nta kintu ntawagize imvune. Shwane ni umukinnyi mwiza ariko nawe azagira umwanya wo kwinjira, nawe niyinjira nyine umugo azakomerezaho, uzaba akoze ikosa muri bo ubwo kazaba kamubayeho. So igihari rero iyo ni defense n'umuzamu ni bya bandi basanzwe. Hagati mu kibuga niho usa naho habaye impinduka zikomeye, kubera ko umutoza yifuje ko agarura Tadeo Luanga nka leader defensif akaza gukina nka nimero 6. Tadeo Luanga muri ya zone ye muri kwagukupa ama trajectory ya kipa diverse ya Azam, bari abahungu babo bihuta, n'umuntu w'umuhanga urinda defense mu by'ukuri, ubona ko nawe afite ikintu kinini atanga nka contribution hariya kuri imbere ya defense y'ikipe, ubona ko atanga umusanzu ukomeye. Tadeo Luanga araba hari, noneho Dauda Yusuf arasa n'uwigira imbere nka nimero 8, kubera ko n'umuhungu utinda na ballon, uzi kuzambora, ukora, ufite umwuka, ufite ingufu, ufite ubwenge, ufite IQ umupira byo ku rwego rwo hejuru bishimishije. Arasa n'ukina na nimero 8 ariko asa nyine n'ugaruka kwegerana na Tadeo Luanga, urumva yigira imbere igihe baro bagiye muri muvoma zo kwataka, noneho akasa n'uringanira na Tadeo Luanga igihe ekipe yambuwe kureba kure block babashe kongera kurekipera balo mu buryo buboroheye. Nibyo rero nuko umutoza yifuje kubipanga. Ku ruhande rw'iburyo ari munyezeho Jean Bosco Ruboneka nk'umukinnyi atifuza gutakaza, umukinnyi ufite workload iri hejuru, ukinira hagati, agacomoka mu mpande, ufite speed, ufite ingufu, uburi kujagajaga hose, bishoboka ko yagaruka n'inyuma gufasha Gilbert Kagege uri ku ruhande rw'iburyo, cyangwa se akagaruka no kunganiramo hagati mu gihe baro bayitakaje. Numva ko ari igitekerezo cyiza. Ubwo rero Ruboneka araba ari ku ruhande rw'iburyo twita kuri 7, noneho nka nimero 10 aragarura Mamadou Lamine Ba mu mwanya we. Nimero 10 umuhungu twabanye w'umuhanga, ufite workload iri hejuru, ufite ingufu, ushobora gutanga pass, ushobora gukora ibintu byinshi bitandukanye byiza. Ubona ko rero nawe yongeye kumugirira icyizere, arakina nimero 10. Ku ruhande rw'ibumoso arashyiraho Gilbert Barafinda, umuntu ufite speed, umuntu wihuta, umuntu wirukanka ucenga, wamushinja ko wenda ibyo akoresha umupira yafashe yakoze bitari byinshi, ariko nawe wenda agerageza gukosora, kuko dukeneye iriya pesi Azam, dukeneye kugira ngo ruriya ruhande ntaze kuba hariho umuntu nimero 2 Azam ntaze kuba ari kwidagadura. Gilbert ni umuntu ufata baro ukamukubita long pass mukirukanka mu by'ukuri, akaba yabakoresha amakosa mesh, ubwo nuko bimeze. Noneho umutoza akadesida ko aribuze kwatakisha Madusi Victor Mbauma akicara. Ubwo rero sinzi uko iyo kipe muyumva, mumpe ibitekerezo muri comment, mumubwire ngo murabyumva mute, mwebwe murabibona gute, niki mubona iyo kipe yatanga, ziratanga icyizere, ariko mu bitekerezo byanyu mumubwire. Nabyibutsa ni Pavel inzira mu izamu, Kagege kuri 2, Claude kuri 3, Clement na Yunus muri defense, Tadeo Luanga kuri 6, Seydou Daouda Yassif ku 8 nk'uko tubivuga, Ruboneka gakina 7, Gilbert akaca 11, Mamadou Lamine Ba agakina nka nimero 10, agaburira imipira Mamadou Sy. Ubwo rero murumva na bo first 11 mutoza yifuza kubanzamo. Kuri bench haraba hariyo ba Richmond Lamte, ba Godino Dibo, ba Mzungu, ba Ramadan, ba Arsene Tuguma, bakinnyi benshi batandukanye, ba Johnson Chidebele no Bodo, ba Riswane, bose baraba bari kuri bench bashobora kuza kugira uwo basimbura muri bo, wenda bagira ikibazo ari kwenda umukinnyi w'undi waza kwitenga. Ni nk'umukinnyi Richmond Lamptey bishoboka ko yaza kuza asimbuye, ndetse na Godwin Odibo ashobora gusimbura Gilbert.
akaba yanyura uruhande rumwe byose birashoboka, cyangwa se muzungu akaba yaza gusimbura ku ruhande rw'iburyo. Ntiwamenya ko umutoza ari bubipange, banza utanga baraba bariho kuri kabiri, kurumva ntabwo wagenda utitwaje umuntu ushobora kuramplasa cyangwa se agasigiraho kagege. Ni ibintu byose rero ikipe nuko ipanze. Ikipe irakina saa 12, imiryango ya stade ubungubu saa 5 zageze, imiryango ya stade irafunguye, abantu bose bakwinjira. Ushaka kujya kureba match yagenda akayireba, ama ekipe irahari. Match ni saa 12, murumva ko abafana muri stade Amahoro buri kimwe cyose kiba kirimo. Ntabwo ari nk'inyamirambo wenda wavuga ngo ndajyayo kubera se izuba n'icyoya. Stade Amahoro uragenda wicare, ushaka icyo kurya urasimbukira inyuma ukagifata, ushaka icyo kunywa usimbukira inyuma ukagifataho. Ni ahantu heza nyine ubona ko hari comfortable. Ubwo rero abafana b'abanyamukandagira, n'uyu munsi tugashyigikira ekipe tukareba ko umusaruro uboneka mu buryo ubwo aribwo bwose bushoboka. Insinzi igomba kuboneka, ikipe igakomeza mu cyiciro gikurikiraho, kubera ko niviramo hano yaba ari esheke, yaba ari n'ikintu kibabaje ku bakeba, yaba ari mu ndumbi twinjiranye muri derby. Ariko mpamya ko azamira amutse avuyemo na ba bandi b'abakeba biyemeje kuyishyigikira, baba batakaje.